Zapo mbese kambumvishe mwanze mwumve ikintu bimeze eh ntari dukinira twumve reka ngufashe kujya yegereza mikoro neza we perita we haga rero ago nibashe kuboneka ukubukwe ta iki gihe cyose twambaranye ntago reka we haga nuko ngiye kubivuga ntago nagukundaga gusa n'abantu batagenda kabishinje ibyeza ngo gihumure manjana kwa muganga aho byageze umunsi umwe yego byari bubera umunsi umwe twavuye mu rukiko muvuye mu rukiko no munsi ejo yego no tugenda isa y'ubukwe twari bukora saa cyenda umuhungu ndamutegereza saa kumi ziranye saa kumi n'imwe seka mpamagare numve mpamagare nsanga fone ni kompozi kandi ubwo mwe mwakodesheje yego twari byose byari byarangiye n'abantu twatumiye bahageze ahubwo ari we ubura ari we wenyine yego n'ababyeyi bose bahageze n'amafamu yose yaturutse mu ntara bamwe bafashe indege baje bose bahari ako we arabura famiye ye nta nayo kandi yari yanze yego bose famiye zose tamuhamagara nkumva fone ni kompozi benda karanca mbura uko nabigenza ntahanyitamiyeho ngo ati ntabwo mbonetse uyu munsi ubukwe mu busubike ndagatse sheri ko igihe twabusubikiye ari kinini mbase waje kuba n'imiteguro yose yarangiye ari wowe uri kubura tugakora ubukwe bikarangira ukabona kugenda ngo reka reka ntabwo bikunda uyu munsi ngo nabo baravuze ati ibintu bitubayeho no kuba bibaye ku muhungu wacu ntabwo twari tuzi ko bizaba kuko yoba bizaba tubizi neza ntabwo twari gutuma uva iwanyu ngo uje kubaha gusezerana n'umuhungu wacu ntabwo byari bikunde ku muryango wanyu cyangwa se hanze muri sosiyete mwagaragaye gute kuko urumva nicya gisebo kwa kuvuga ati kwa runaka na runaka bafite amagini bafite uburozi bafite abazimu kuko itariki y'ubukwe iba n'ubukwe bukaba ari ku muhungu usezeranya n'umukobwa akabura si ibyo bintu bishoboka uti tereka mbasuze abakunzi ba Five Guys TV nizere ko mumeze fresh aho muherereye hirya no hino ku isi yaba uri mu Rwanda cyangwa utari mu Rwanda ndagira ngo nkubwire ngo bimeze bite mambo vipi nk'uko mubibona imbere ya kamera yacu tuhafite umwari mbasuza nshaka kubaganiriza ku byagiye bimbaho mu buzima kenshi na kenshi byambabaje kandi ubu biracyambabaza mbere y'uko ugera aho ngaho amazina imyaka isukura iki mfite imyaka 21 nkaba nitwa Irizera Rayera Benita nkaba nkora mu nganda ufite izina ryiza nubwo kurifata ubu byananiye basubiriremo baryumva banyita Irizera Rayera Benita Benita njye mfashe Benita buri wese afata iryo ashaka riramworohera hanyuma ngo waduhamagaye tubwira ngo hari inkuru ushaka kudusangiza nshaka kubasangiza ku nkuru nakundanye n'umuhungu imyaka itandatu yego turakundana dupanga ubukwe ajya kunsaba maze kunsaba ntanga impano
ubwo barabyemera niwabo barabyemera ako muri ibyo ngibyari byinshi byambabaje cyane twagiye dukundana cyane ubona yuko anyitayeho namuvugisha nkumva afite umushiya ako ibyo simbyita ati se ni mu mwanya n'umuntu yaransabye kandi yaratanze n'inkwano nta kabuza azakujyana mu kandi niwa bakaba bankunda urumva nta kibazo ne ubwo byaje nyine tunyuriyemo mu rugendo rwawe nawe muri iyo myaka itandatu se byari bimeze bite mwahuriye he guhura kwawe nawe byari bimeze bite twahuriye ku kigo narigaga nigaga mu wa gatandatu segonderi kundana gutyo turangiza uwa gatandatu amafaranga yo kujya kaminuza arabura ati nimba uretse ishuri ryo mu Rwanda basi tujye Kampala ariho ujya kwigira ntungayo gati oya ntago nagenda nsize sheri wanjye ubwo nimba muri bunjyane nawe turajyana nta ngombwa yuko ene tujya Kampala Kampala kwaba birananira ngaruka mu Rwanda hashize imyaka ibiri hashize imyaka ibiri nyine ubwo muri iyo myaka ibiri mwari mukiri kumwe yego hashize imyaka ibiri ngarutse mu Rwanda turakomeza turakundana tukomeje gukundana n'urumva we yasigaye Kampala cyangwa nawe mwahise muza n'ababyeyi be turagarukana ubwo yanze kugusiga yego ndababwira ati nama hashize umwaka umwe bibaye itatu umwaka nyine wa gatatu uri kurangira ni mu kwa cumi n'abiri ubwo mwe mugiye guserebura bidiyane yego yanjye yawe njyana na papa w'umuhungu na mama w'umuhungu na musaza we na mushiki we mutoya mushiki we mukuru asigara mu Rwanda yego na mama na papa nabo barasigara ese muri icyo gihe mukundana nyine muri iyo myaka yose iciyeho none ndibaza ko ari itatu imaze gucaho icyo gihe wabonaga yakwitwara hate cyangwa se byari bimeze nyitwaragaho neza kabona nyitayeho ni kimwe cyose nkakibona ni kimwe akajya ku shoppingira nk'umuntu akunda yewe anubaka n'amazu agura amasambu maze kugura amasambu turayubaka ubwo ni kwamba mu Rwanda naba iwabo yego kwese turi mu Rwanda bigeze hashize umwaka itanu aravuga ati nimushire wanjye nawe twakomeza gukundana utya tutabana kanze kugusaba na nagukwe ibyo byose birangire twibanire burundu udatanye nta kibazo uti ndabyemeye kandi nawe nimba mbyemeye nawe ubwira abyemeye kuko binsabye wabiteguye nta kibazo ubwo muhita mupanga gahunda y'ubukwe dupanga gahunda y'ubukwe ajya gusaba ajya gukwa tariki y'ubukwe ugeze twarabipanze nyine habavutsemo akabazo kuko papa we yagiye muri Kenya ahurirayo n'ikibazo kandi ari we nawe yari buze mu bukwe itariki y'ubukwe tuba turayisubitse dushyira ku yindi tariki nabwo turongera dusubika itariki y'ubukwe tujya kumuzana itariki y'ubukwe igeze turagenda baradutegura nditegura saa y'ubukwe igeze aho umuhungu yakaje turamuhamagara yanga kuza tukumva fone ni kompozi gahinda kandi tabese umugabo wanjye yabaye iki ko mbona ndi kumuhamagara fone nayitabe bakambwira ngo ni kompozi yabaye iki ubwo aho ngaho noza wawe yari yabonye indege yego byageze aho ngaho indege arayibona nyine twamusanzeyo twamusanze turebe ikibazo afite dusanga yarabanje no kurwaraho turabanza turamurwaza ubu itariki y'ubukwe ni kuri yego niko ni kwigizwa inyuma ngeze aho ngaho turahazanye
dufata indege turira turaza duhagarara mu Rwanda twagati rero itariki ubukwe ugiye kugera mbere ubukwe tufite ku cyumweru kandi urabona turi kwa mbere dupange uko kwemeza abagati rero abana banjye ntabwo ibyo mbibanziye mureke mbanze nduhuke tuzabitangira nko kwa gatatu nta kibazo turabitangira tujya guhaha ibyo turaparika ibikoresho byose turagura byawe no gutunganya inzu imyiteguro igenda yose barayitondeka ijya ku murongo umunsi w'ubukwe uragera isaha y'ubukwe byose byarangiye twari twavuye mu rukiko aho byageze umunsi umwe yego byari bubera umunsi umwe twavuye mu rukiko muvuye mu rukiko no munsi ejo yego noneho turagenda isaha y'ubukwe twari bukore saa cyenda umuhungu ndamutegereza saa kumi inzira nyara saa kumi n'imwe nseka muhamagare numve muhamagare nsanga fone ni kompozi kandi ubwo mwari mwakodesheje ngo twari byose byari byarangiye n'abantu twatumiye bahageze ahubwo ari wubura ari we wenyine yego n'ababyeyi bose bahageze n'amafamiye yose yaturutse mu ntara bamwe bafashe indege baje bose bahari ariko we arabura famiye ye nta nayo kandi yari yaza yego bose famiye zose ntamuhamagara nkumva fone ni kompozi gahinda karanca mbura uko nabigenza ntahanyitamiye ahubwo ati ntabwo mbonetse uyu munsi ubukwe mu busubike ntagatse sheri ko igihe twabusubikiye ari kinini mbase waje kuba n'imiteguro yose yarangiye ari wowe uri kubura tugakora ubukwe bikarangira ukabona kugenda ngo reka reka ntabwo bikunda uyu munsi ngo nahuye n'ikibazo ntabwo mboneka ntabwo ati neza ko twaba turi kumwe nkuye n'icyo kibazo nzi ko utarwaye nzi neza yuko nta kibazo ufite ariko si waba ubaye icyaka kanya ubwo byari bimaze kugera nko mu masaha isaha kumi n'ebyiri gutyo abashyitsi bategereje umugeni bamubuze bose baracyicaye bashyizemo indirimbo z'abageni kandi ubwo ndakeka uko utinda ariko sare amafaranga bagenda bayongera niko bari kuyongera kuko isaha twavuganye isaha twavuganye iragera arambwira ati turongera twongereho amafaranga dati katumutegereze nawe akomeze turebe ko aza ubwo yari amaze kukwitaba muri kuvugana ariko umbwira ngo yagize ikibazo ntabwo ari buboneke ndagomeza ndamutesha umutwe ndamwanditse avuga ati se basi waje abashyitsi watumije wo n'aburiye indege n'abo watumiye n'abandi baje kureba baragukeneye bafite kukureba wihanganye wenda ntabwo ari ukuguca mu ijambo muri ako kanya biri kuba cyangwa se ukabona isaha imwe irashyize iminota mirongo itatu yiyongereyeho muri ako kanya wowe wari uri kwiyumva gute cyangwa se numvaga bimbabaje cyane handi narize mu bukwe bavuga se ko tumubonye arize abonye umugabo mu muryango cyangwa se famiye yawe n'iyo mugabo byo bari bameze gute mva bari byabaga se umuhungu yagiye mama nawe na papa bakavuga ati se mukobwa wacu koko biranze ubukwe burapfuye nanone byababaje cyane babuze uko babigenza mbese nawe ubwabo byabacanze watsapu mbese kambumvishe mubanze mwumve ukuntu bimeze ntaribi dukinire twumve reka tugufashe kugira ngo wegereze mikoro neza wibenita wihangane rero ntabwo ntibubashe kuboneka ku bukwe nta ikigihe cyose twambaranye ntabwo wihangane uko ngiye kubivuga ntabwo nagukundaga gusa nyine mfite undi gukunda ntabwo ndi bugere mu bukwe wihangane ku bw'umwanya wanyu iki rero
Tituli zakora nubukwe niwe nkunda wewe wihangane kabisa kandi mbabarire cyane. Nuko ihangane ihangane bikarume ihangane bibaho njyende mbyambabaje murabyumva ni story ndende ntabwo biba byoroshye kundana n'umuntu ni ukwizirika imyaka itandatu abandi leta mbakatira mabwa ati ntabwo byakunda mfite umugabo kandi namenya ahubwo menya yarabinyerekaga kwa nkunze kuko iwabo bankundaga ndabona nta kindi cyaba cyarabiteye ko anyerekaga nkunze yego nyine buriya ntabwo yaba ari amarozi wasanga ari n'uburozi ntawamenye kuko mu isi ara tubamo dutandukanye turi abantu benshi ariko wihangane kuri ibyo byakubayeho ni ibintu biba kenshi akenshi na kenshi hari igihe biba ariko buriya nta hantu twabicikira nyine kugira ngo tube twabitaruka cyangwa se twabihunga ariko nyine wihangane Imana ibibireba kandi Imana nishoboye byose ndizera ko ntabwo umuntu yaguhemukira gutyo ngo agutesha umwanya imyaka itandatu n'imyaka myinshi cyane ese buriya ushobora no gusanga aha buriya kandi wasanga mu bantu uwo muntu bagiye kubana ari umwe mu nshuti zawe ntawamenya kuko nari mfite inshuti abakobwa batatu kandi nawe bari bamuzi umukobwa yakundaga kubona bashudikana ubwo wenda wasanga ari we ntanaba ari we turavugana nk'ibisanzwe nyine bitera aho ngaho gusa mu bukwe bwanjye nanateguye yari bunyambarira ariko ntabwo namubonye ntabwo nabashije kumubona naramuhamagaraga kamwe ati yagiye mu mujyi ntagaraza yakubwiraga ko ari gukora iki mva mu mujyi se kituma yambwiraga ati nta nkweto nari mfite nagiye kureba inkweto avuga ati se iminsi yose twapangiye ubukwe guhita utari wagiye kuzewa kwine ngo byarancitse ni ukwihangana ariko mu kanya ndangugezeho irinda bigera irinda ni ubukwe bupfa birangira byanze n'abantu batagenda kabishinge bigeze aho ngaho ngo ugihumure manjyana kwa muganga birababaje kuko njye byarambabaje cyane cyane ariko birumvikana ntabwo biba byoroshye rero kubera ko kuba wari ufite ubukwe none umunsi ubukwe wageze umuntu ntaguhakanira imbere yabwo ahubwo akaguhakanira ari uko umunsi ugeze kumva ni ibintu bibaza cyane ariko burya iyo umuntu asenga burya hari izindi mbaraga abona cyangwa se hari ubundi bushobozi ubona kugira ngo izo mbaraga zikurwanirire ese nyuma yaho umuryango cyangwa se imiryango yanyu hagati yawe uwawe n'umuhungu mwabanye gute cyangwa se mwakomeje kubyita iwabo nabo baravuze ati ibintu bitubayeho no kwa bibaye ku muhungu wacu ntabwo twari tuzi ko bizaba kuko iyo babizaba tubizi neza ntabwo twari gutuma uva iwanyu guje kuba gusezerana n'umuhungu wacu ntabwo byari bukunde cyangwa tukamenya yuko ibyo byose ari bube tukakubwira ati umuhungu wacu tumuzi gutya na gutya ngeso ze uzazihanganira ubwo bivuze ko nabo byarabatunguye byarabatunguye cyane nyina nasubira aho gati rero wa mukobwa we ntabwo twabasha kukurekera mu rwanda n'agahinduwe nako ntitube twigiriye uganda we wiberayo uzabashe kuba basi watera imbere ukagahinda kose wakirengagiza ukabasha no kuba wabaho neza umuhungu mwihorere none se ku muryango wanyu cyangwa se
hanze muri societe mwagaragaye gute kuko urumva numva ntiyagisema kwa kuvuga ati eh kwa runaka na runaka bafite amajini bafite uburozi bafite abazimu kuti tariki ubukwiba nubukwe kabaye ku muhungu sezeranya n'umukobwa akabura sibyo none mishobo kuti kono mwaba mwarapanze ubukwe nago batwakita ngo baje mu rukiko nimpa baratse mu rukiko bakaba baragiye no gukora ubukwe bakaba byanze ngo nyine biranze ngo nyine ni bwa burozi bwo kwa runaka abantu babifata bakabifata nabi none se wewe uri umeze ute muri iyi minsi cyangwa se byarangiye ni ngiye kugenda amarambwa ati iki wabwira abantu bari mu cyangwa abakobwa bagenzi bawe ukagira inama ugira abakobwa bagenzi bawe no ku ruhande inama nagira abakobwa n'abahungu abakobwa akenshi mujye mureka kwishyiramo inkundo cyane kuko abahungu baratubabaza kwareka ku nkundo kuko akenshi na kenshi inkundo nizo zita muri yombi bikaba ngombwa ko wanapfa bitewe no kwimajinamo umuhungu cyane no kumukunda cyane nanone ikindi nabwira ku bahungu abahungu bajye batubwira ibintu batubwira ikintu kiri seriye batubwira ikintu ne mbese ndashaka kuba basi babivuge mbere ntawe umenye uko ubyitwaramo umenye n'ukuntu bitegura hakiri kare vuga ati nubwo uyu muhungu twakundanye ni igihomora cyanjye ndakizi nzagitwara uko yega abakobwa mujye mubitubwira kenshi na kenshi nanone ikindi nimuzajya muba mufite ubukwe ntukajye umwirengagiza ahubwo basi ujye ugerageza mu bukore umwirengagiza imbere inyuma y'ubukwe ahubwo utamusebeje mu mva ntabwo napfuye kumwizera cyane kuko naramwizeraga cyane ariko guhera iyo tariki umunsi ubukwe bupfa cyarambabaje cyane ntangira guceka ko ari we mbere natarakekaga ko ari we wabikora ariko kugeza na ntisaha kuko ni ibintu byumvikana kumva umukobwa arabuze n'umugeni nawe ntabonetse birababaje cyane urumva ni ibintu byumvikana yego kandi nanone ukaba warabonaga mwisanzuraho buri kimwe nyamubwira ati nshaka iki ukabona arakimuguriye nanjye nabwira ati nshaka iki nanjye akakingurira birababaje cyane ubwo rero ku buheriwe tariki kugeza na n'uyu munsi umukobwa turavugana ariko nyine uko namwisanzuragaho mbere ntabwo ariko nkimwisanzuraho kuko ndamukeka cyane ndamukeka yuko ari we waba warabanye n'umugabo wanjye kuko kuva guhera uwo munsi ntabwo naba nabimenya ko ntabwo arabukora yego kandi n'uwo mukobwa wawe ntarabukora kandi yambwiraga yuko afite ubukwe ubukwe bwanjye buzakurikirana n'ubwe kuko bigenzwa